Murakoze nitwa Nirere Alfonsina aba mpagarariye cooperative Umunezero. Mu byukuri rero icyo nagira ngo ngaragariza abaterankunga bacu nuko twishimiye ibikorwa byinshi barimo kudukorera bakaba bagiye kuduha umurima rwo guhingiramo ubwatsi amatungo. Murabona yuko amatungo ajya tuvuna akajya ari imusozi tukazamuka imisozi mureba yewe tukaba twitwaje n'akabuni k'amazi tukazamuka tunywa amazi ibyo rero imvune zizaba zidohutse. Turabashimira cyane rero kuba ubwo butaka twabubona tugashyiramo ibiraro tukahira ubwatsi butatugoye ntituzamuka imisozi nk'iyingiyi kuko muzi yuko abenshi muri koperative yacu cyangwa koperative yacu ari abantu babana n'ubwandu ari aba PVV. Ni ukuvuga ngo rero intege zo kuzamuka umusozi zabugabanyutse dore ko abenshi nta ntege byatuvunaga kandi bikatugora bigatuma abasirikare bagabanyuka cyangwa umuntu akaba yahakura n'ubundi burwayi cyangwa ubundi bumuga. Ariko mu gihe iyo sambu yegereye aho ngaho icyo kiraro cyegereye urwuri cyogereye iyo sambu tuzajya twahira hafi tugaburira inka tutagiye turindira ngo tugende twitwaje amazi abakecuru barimo cyangwa ngo dushakishe ahandi hantu nk'uko muri kubireba twaje aha mu gishanga tukaba tujya kuzamuka iriya mpinga yo hejuru iriya. Ubwo rero turabashimiye cyane kubera ibikorwa icyo gikorwa cyiza abafatanyabikorwa bacu bagiye kudukorera turacyishimiye cyane kandi kiratunejeje. Twiyemeje kutabatenguha murakoze cyane mubaduhera amashyi.